inama ngira abakobwa zirahari kuko nkuko nabivuze mu idini y'abasilamu mu gihe cyanjye twigishwaga ibintu byitwa ngo kwishyiraho ibirungo gushaka uburyo umuntu yakwirema atari ikindi agendereye ahubwo avuga ngo ndusheho kuba mwiza cyane cyane yuko umukobwa abatekereza yuko umusore uzaza kumurambagiza mu byo azaza areba ubwiza inama rero naho abakobwa kwisukura nibyo kwiyitaho nibyo no kwiha agaciro nk'umuntu w'umukobwa nibyo ariko kandi ikiruta ibintu byose ni ukubaha imana no gukiranuka kubera iki kubera ko umuntu ashobora gukora ibyo byose agira ngo azanezeze uzamushaka ariko ngashaka kuvuga gutya ngo umutima w'umuntu ni mugari kandi bibiliya yarambwiye ngo urusha ibintu byose gushukana icyiza ni uko umuntu yakubaha imana akanayinezeza kuko aribyo bizatuma ahari wenda yanazamwemeza uwo bazabana cyangwa se yazamufasha no mu ngorane yazanahura nazo wenda mu rugo kuko byanga binoga urugo njya nkunda kurugereranya n'ishuri kandi ishuri ryose ribamo amasomo kandi amasomo agenda asimburana kandi buri somo ryose rigira isuzuma nashakaga kuvuga yuko uko umuntu yubaka cyangwa se uko umuntu yakubaka hari ibintu bigenda biza bishyashya agenda amenya uko iminsi ihita hari ibyo urwo rugenda rwunguka bikaba byatuma umuntu agira n'ibindi bintu agenda abona icyo ngicyo nkumva nakibwira abakobwa umuntu yakwiyitaho ariko cyane cyane akita ku gakiza akita ku kubaha imana no gukiranuka kuko aribyo byonyine gusa bituma imana yamureba neza kandi imana ikubakiye buriya ntacyagusenyera niyo habonetsemo ibibazo imana iri kumwe nawe buriya ntabwo urugo rusenyuka kuko itanga kwa kwihangana nahoze mvuga igatanga kwa guca bugufi na kwa kwera imbuto ibyo ngibyo bikaba byatuma n'ibitagendaga neza wenda ku ruhande rw'umugabo byahinduka kubera ko areba ko umugore we nawe agize uko abyitwaramo iyo ndimo nganira n'abakobwa nkunda kuvuga iri jambo nakopeye kububatse iyo umuntu ashaka inzu ikomeye akomeza fondasiyo uramutse wubatse ibintu bikomeye hejuru hasi fondasiyo ari urwondo inzu yagwa bidatinze abakobwa rero nkunda kubabwira ngo ni mwebwe bagore b'ejo hazaza kandi ni mwe babyeyi bo mu bihe biri imbere kugira ngo itorero umukristo azaba ari umukristo mwiza ushyitse itorero rizabe rifite abakristo bafite ubuzima bwo mu mwuka kandi n'imiryango ya gikristo izabona abana bubaha imana bikwiriye ko dukwiriye gutunga agakiza no kugira kristo muri twebwe abantu bakiri abakobwa tugize umugisha w'imana hamwe no gukizwa ukazubaka urugo rurimo yesu hari ibintu byinshi bizubakika haba mu ruhande rw'umuntu ku giti cye no mu ruhande rw'itorero muri rusange ndetse no ku rwego rw'igihugu kuko burya abantu bangiritse n'umuryango ukangirika n'igihugu kiba gifite ibibazo hamwe n'ibyo kandi mbwira abana b'abakobwa kubageza igihe nuko barimo kwitegura kurushinga yuko hari ikibazo gikomeye nk'uko mwabivugaga hari ibibazo bya divorce noneho byaranatinyutse bigera no mu ngo z'abantu b'abakristo kandi ariho hagashakiwe umuti harimo ibibazo byinshi bitandukanye ariko cyane cyane igikuru ni uko abantu muri iyi minsi bubaka ingo icya mbere akenshi batubakiye ku rukundo icya kabiri batazi ikibanza cyangwa se batabanza kumenya ikibanza mu bigenderewe mu kubaka urugo bahera ku bisoza ibibanza bakazabizana nyuma kandi iyo umuntu abigenje gutyo byanga binoga ntabwo urugo rukomera urugo ntabwo ruramba ntabwo rumara igihe hamwe n'ibyo rero nkaba natanga iyi nama ivuga ngo abakobwa imana ikwiriye ibagiriye neza bakwiriye gukizwa kandi bagakizwa neza bakirinda bakubaha imana bagakiranuka bakagendana n'imana bakagira ibihe byo gusenga kandi ntibarebe nk'abantu buriya umuntu ashobora kwibwira nyine nk'uko nibwiraga ngo ndashaka umeze gutya ariko imana yageze kumbwira ijambo rikomeye ndimo nsengera ingo irambwira ngo ntabwo imana iha umugore umugabo umeze nk'uko ashaka cyangwa se ntago iha umusore nimuha umugeni ashaka cyangwa se umukobwa nimuha umusore ashaka ahubwo buri umwe wese imuha umukwiriye ntago iguha uwo muhwanye ahubwo iguha ugukwiriye iransobanurira irambwira ngo mbese habayeho umuntu ukunda gusakuza w'umusore aganashyingiranwa n'umukobwa ukunda gusakuza urwo rugo rwazahumeka habayeho umuntu w'umusore
ukunda kuba ari umuntu utagira umwete mu byo akora ari umunebwe nkamuhereza n'umukobwa w'umunebwe urubyaro rwabo ntizigwazasonza ngo rwicwe n'inzara ari naho nagaruka kuri ka kandi kariho muri iki gihe karimo kavangavanga abantu ubundi leta yacu dukoreye ibintu byiza cyane ya navuga ngo ni Imana yabikoze mu gihe cyayo ibikora inyuze mu buyobozi dufite iravuga ngo n'abantu b'abagore n'abakobwa tugirirwe neza n'Imana duhabwa agaciro nkanjye wabaye mu basiramu mbyumva cyane kuko twa twasengeraga inyuma y'igikuta nkuko nabivuze Yesu agiye kumusaraba twigiza ahera tugirira neza akomeza kubishyigikira kurinda kugeza no muri tegeko nshinga rya Repubulika aravuga ngo nihabe ubwuzuzanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye abantu rero tubyumva nabi turabivanga ugasanga turashaka gufata uburinganire ngo tubushyire mu rugo kandi nibyakunda byari byiza ko umugabo n'umugore buzuzanya umugabo n'umugore mu muryango cyangwa muri sosiyete rusange cyangwa se mu gihugu bakaringanizwa haba mu guhabwa akazi haba mu guhabwa amashuri haba mu kurerwa mu miryango haba mu guhabwa uburenganzira nk'abana bakaringanizwa kubera ko bose ari abantu kandi bafite ubushobozi bwo gukora yaba imirimo y'Imana n'imirimo y'igihugu ariko mu rugo hakabaho kuzuzanya kugira ngo aho umwe agize intege nke imbaraga z'undi zize zuzuze ahandi abantu barusheho kugira umuryango mwiza wuzuye nguko rero umuntu wese akwiriye kubaha Imana kandi agategereza ubushake bw'Imana kuko Imana iha umuntu wo umukwiriye ni nako Bibiliya ivuga uwo bahwanye ntako bashobokana kandi nanone ibyo umuntu we yifuza akwiriye gutekereza umukobwa niba yifuza umusore umeze uko uri kuri uru rwego rw'amashuri uhembwa uyu mushahara usa gutya utuye aha ufite ibi wowe utekereza urabanza ugatekereza ngo nawe ni umuntu ufite ubwenge ese uribaza niba ibyo ashaka urabizi ngo wumve ko nawe wabyujuje ingorane rero wazahura nazo bikugendekeye gutyo ni nk'izo nabonye ushobora kuzabona uwo nguwo umeze nk'uko ushaka ufite ibyo ushaka ko agira wagera ugasanga we ibyo yashakaga si ibyo ufite ugahura n'ikibazo nk'icyo mfite hamwe n'ibyo rero umuntu wese asenga Imana kandi asaba Imana ubushake bwayo cyane cyane abakobwa kuko twebweho tubaho dutegereje uzaza ariko n'umuhungu nawe ni nk'ibyo ntabwo byambuza nawe kuvuga gutyo kuko ushobora nawe kurambagiza ukavuga uti nzarambagiza umukobwa ahantu hameze gutya uhembwa ya wiza ya ufite ibi umeze uku ugasanga ibyo ngibyo wamurambagijeho nawe afite ibyo yarambagije iyo mudahuje rero cya kibazo kiravuka ubazo ubutumwa mbagengerera ababyeyi cyangwa se abagore bahura n'ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo nababwira ko divorce idakemura ikibazo kubera ko ushobora kwibwira ko akemuye iki ariko akaba yangije umuryango abana bibagiraho ingaruka kandi n'umugore umaze gutandukana n'umugabo abatakaje ubudahangarwa bwe cyangwa se icyubahiro cy'Imana yamuhaye umugabo nawe utandukanye n'umugore abatakaje agaciro ke kuko umuryango uba wangiritse byanga binoga umugabo abagikeneye umugore n'umugore abagikeneye umugabo kandi baba bakeneye no kuzongera kubaka indi miryango usanga rimwe na rimwe rero imiryango igiye ivangavanze gutyo ibikibazo cyane cyane ku ruhande rw'ubugingo abantu baba batandukanye nabwo no ku ruhande rw'umutekano rusange n'ubuzima rusange bwa muntu byangiza byinshi ubuzima bwanjye bwose nabuhaye wowe kuko ni wowe shingiro ryo kubaho kwanjye ubuzima bwanjye bwose ko ni wowe